Ni amakuru amaze iminsi acicikana ku mbuga nkoranyambaga ko Platini P yamaze kuba atandukana n'umugore we kubw'impamvu z'umwana yasanze rwose ngo atari uwe. Ibi rero ngo bikaba byaratumye rwose Platini atandukana n'umugore we, ngo ubu akaba arimo no gushaka ibyangombwa bimwemerera kuba yatura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba yakwigendera. Nyuma y'ibyo ngibyo rero bamwe mu bakoresha imbuga nkoranyambaga batangiye kugera amajanja inzu ye igeretse. Ya nzu igeretse rero ya Platini yatangiye kugerwa amajanja n'abakoresha imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Gusa nimba rwamuriza kuri kwe kurebe munsi ya video yawe kandi kuri buti tukuriya subscribe, uraba winjiye mu muryango mugari w'abadukurikirana umunsi ku wundi. Ni amakuru rero akomeza kugenda avuga kuri uyu Platini P. Ni operation twise divorce, uragenda umenyeramo byinshi bigiye bitandukanye. Rero aba bavuga ko inzu ye agomba kuyigabana n'umugore we mu gihe baba basabye gatanya. Mu minsi yasize nibwo amakuru yuko Platini atandukanye n'umugore we yabaye kimomo, aho bivugwa ko bapfuye gusanga umwana babyaranye atari uwe. Kuri ubu biri kuvugwa ko Platini ashobora kujya kwa kagatanya niko nuko maze ngo nuko maze akagabana n'umugore we imitungo ye irimo n'inzu igeretse rwose yubatse ayivunikiye. Ni inkuru yakomeje kugenda igarukwaho n'ibitangazamakuru byinshi bigiye bitandukanye byandika kuri muri showbiz. Gusa nanone iyi nkuru ubwo yamaraga kujya hanze, kuko nari maze kubibabwira, yakomeje kugenda icicikana mu bitangazamakuru byinshi bigiye bitandukanye. Ariko nanone turaza no kubanyuriramo ku yindi divorce. Iyi ni operation divorce, muraweza kumenyeramo byinshi bigiye bitandukanye. Rero ngo icyaje kuba gituma uyu Platini P aza kuba yaka divorce we n'uyu mukunzi we n'uyu mugore we, ngo yuko yasanze umwana yitaguwe ataruwe. Bikaba bivugwa ko ubwo Platini P yajyaga gukorera ibitaramo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ngo ko hari umusore wazaga kwa Platini ubwo Platini yabaga yagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ngo uyu mugore we yaje kumubwira ko uyu ngo ari mubyara we, ngo ko ari ibisanzwe. Nanone bikaba bivugwa ko ubwo uyu mugore yakoraga ubukwe na Platini, ngo ko yari afite inda, kuko ngo yahise yibaruka hasize amezi ane ngo bakoze ubukwe. Mw'abantu mwe, ibi bintu ntago byoroshe habe na gato. Ni ibintu bitoroshe ndetse rwose ubona ko birimo urujijo. Ngo nibwo Platini mu minsi yasize yakomeje kugira amakenga ngahitamo kwiba umwana bajya kwipimisha ibimenyetso by'isano bya DNA, baza gusanga rwose uyu mwana atari wa Platini. Dore ko ngo Platini yaje kubyumvikanaho n'uwo musore bivugwa ko wazaga mu rugo, nawe baza kujyana ku bitaro basanga umwana ari uwo musore. Ngo uwo musore yaje kuba ahishurira Platini ko nubwo bari barashakanye ngo bakomezaga kuryamana. Platini bindi ari ngo ari byo byamurakaje cyane, biramurakaza biza gutuma ngo arakara cyane, biza gutuma rwose ngatandukana n'uyu mugore we. Ngo bikaba bivuga ko Platini nkuko nababyiye mu gutangira kw'iyi nkuru karimo kwishakira ibyangombwa bimwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Indi operation ya kabiri tugiye kubagezaho ni ya Judith mu myiteguro y'ubukwe nyuma yo gutandukana na Safi Madiba byemewe n'amategeko. Judith twamumenye mu nkuru z'urukundo we na Safi Madiba mu myaka yasize rwose. Ubu rero hashize igihe kinini Judith yerekanye undi musore bakundana, amakuru ahari akaba ari kuvuga ko bari hafi gukora ubukwe. Hashize igihe Judith ahishuye ko uyu musore yamwambitse impeta. Uyu musore yanaherekeje Judith ku rukiko gutora igipapuro kigaragaza ko yatandukanye na Safi Madiba.
Judith agiye gukora ubukwe nyuma yuko atandukanye na Safi Madiba mu buryo bwemewe n'amategeko kandi aba bombi ngo bakaba barabikoze babyumvikanyeho kuko bose batanze ikirego mu rukiko basaba ko batandukanywa bivuze ko nta wareze undi cyangwa se ngo agore urukiko ni operation divorce mwa bantu mwe turimo kubagezaho. Uyu Safi Madiba yakomeje kugenda tungwa gatoki ko kugera kune na Judith yari amatazi ro kugira ngo yigerere hariya iburayi mu gihugu cya Canada ariho ari ndetse anakorera imirimo ye ya buri munsi. Uyu musore w'umuzungu ukundana na Judith rwose bari mu myiteguro y'ubukwe. Iyi ni operation divorce. Indi operation divorce wa muntu nimba udukurikiye uraza kumenya byinshi muri izi operation divorce turimo kugenda tubagezaho. Nanone umukinnyi w'icyamamare Cristiano Ronaldo n'umugore we Georgina Rodriguez bagaragaye batonganira mu ruhame ibyongereye ikibatsi mu bimaze iminsi bivugwa ko batameranye neza ko nta rukundo. Ubwo bajyaga gufata indege Cristiano Ronaldo na Georgina Rodriguez umugore we bongereye umunyu mu makuru yaramaze iminsi acicikana avuga ko umubano wabo bombi utifashe neza. Iminsi ibaye myinshi hagenda havugwa ko Cristiano Ronaldo n'umufasha we ibyabo bitifashe neza habe namba ibi bikaba ngo byaratangiye kuva Cristiano Ronaldo yagera mu ikipe nshyashya ari gukinira ya Al Nassr. Ibinyamakuru byinshi byo mu gihugu uyu rurangiranwa muri ruhago akomokamo byakomeje kugenda bitangaza ko iyi nkuru bisa n'ibyemeza ko umubano wabo usa n'uhagaze ku rudodo isaha n'isaha hakorwa cika. Iyi ni operation divorce turimo kubagezaho. Ni amakuru abatameze neza mubashakanye mu byamamare rwose mukunda. Rero bamwe mu bantu babonye aba bombi ku kibuga cy'indege yahamagaye umwe mu bakinnyi bo muri Espagne witwa Abel Pernarez amubwira ishyano abonye ku kibuga cy'indege aho habaye gutongana gukomeye mu ruhame hagati y'aba bakinnyi hagati y'aba bombi. Ubwo y'aba bombi ni umugore wa Cristiano Ronaldo ndetse na Ronaldo ubwo bari ku kibuga cy'indege rwose bagiye gufata indege. Iyi ni operation divorce muzagera mumenyeramo byinshi bigiye bitandukanye. Operation divorce reka tuyibe tuyihinyanga gusa turagira tubanyuriramo byinshi komeje kugenda bivugwa muri aba bastari banyu. Update nyinshi zigiye ziba kamushimira we tuba twabanye kugeza ku musozo w'iyi nkuru ndetse no kana subscribe mu nkuru by'imigisha by'Imana ko bizibarera. Iyi ni operation divorce mugezwaho na hano mukura cyangwa se mukurikira hano kuri Verite TV ndagushimaho n'imigisha by'Imana ko bizibarera na service.